Murakoze, turabasuhuje aho muherereye mwese. Nk'uko mutubona aha ngaha turi Masisi Tourism, twishimiye kubana namwe muri aya masaha. Muratubona turasa neza, harimo ingeri zose, harimo turi kumwe n'abapapa, abamama, abajene, twese twahuye uyu munsi. Turagira ngo twese dutangire babasuhuza nk'uko muri kubabona kuri kamera. Wagiye pasi nawe utangira. Amazina yanjye nitwa Mutwara So Patience, nkaba nkomoka hano Ikirorerwe, ahantu bakunze kwita ku Nturo cyane cyane, ahantu hasigajwe n'amateka kubw'intambara za FDL n'Abazarendo. Ubwo niho mvuka na niho mu rugo, naratahutse, ndi hano n'umuryango wanjye. Murakoze. Murakoze, nanjye nitwa Umutesi Judith, nkaba ndi umunyamasisi, iwacu ni hano, kavukire yanjye ni hano, nkaba naratahutse. Murakoze. Murakoze, nitwa Mugomera Diane, mu rugo ni hano imbere, aha niho iwacu, aha imbere ni mu Bagomera, niho mu rugo, aha niho iwacu. Ni ukwa Gaherere. Murakoze, nawe nitwa Kaviyo, mu rugo ni hano ku Nturo, niho navukiye, niho nakuriye. Murakoze. Murakoze, nitwa Umulisa Grace, aha ni iwacu. Murakoze. Murakoze, nitwa Mugisha, hakurya bahita Mukabajumba, niho mvuka, aha nishimiye kuba ndi iwacu kano kanya. Murakoze. Murakoze, nanjye nitwa Makire, mu rugo ni hano ku Nturo, nishimiye kugaruka iwacu. Murakoze. Masisi oye! Masisi oye! Kuko mubibona kandi turacyahari hahandi n'ubundi twahuriye i Masisi, tuhasanze umusore uduhaye amata rwose, twakiriye neza. Twe tumaze iminsi tutahagera, ariko uyu munsi twahageze, aduhaye amata twanyoye, foromaje turarya, ibirayi turarya, kuko byose birahari. Ubwo noneho agiye kutubwira mu minsi ishize hamuzi ko habaye intambara, abantu barahunga, harimo natwe, ariko uyu munsi twagarutse. We yarahadutanze rero kandi yarasigaye ntiyigeze ahava, yarahagwaniye arahaba. Uyu munsi ari mu nkazi, dore ngizi rwose inkazi rwose ari kumwe nazo, yadukamiye amata rwose nk'uko mubibona. Ubwo reka tumwegere noneho tumubaze atubwire ukuntu byagenze. Nanjye mu rugo ni hano ku Nturo, banyita Bobo, hano iwacu hano habaye intambara cyane, bahagwaniye za FDLR, ariko byageze nyuma turabakura. Ahangaha rero turahari kandi tunywa amata dusheje, nuko mwakoze. Mbese Bobo, nshaka kubaza ikibazo, nkawe wabaye hano, twumva ko inka zagiye zinyagwa cyane kugira ngo urokoke, tugura n'inka zanyu zihari, watubwira mu ncamake uburyo mwebwe izanyu zabashije kurokoka n'ababatabaye kugira ngo umutekano ugaruke, mube mubashije kuragira hano iwanyu tena nk'uko turi kubibona? Barazaga ariko twakoresheje utwo dushoboye tukabagwanya bakatunanira. None se baza mwe muri bari hano bari ahangaha, nabo babaga hano hakurya aha hose, babaga hano bagarukiraga ahangaha. Ni abaki babaga se buriya? Leta Katanyama na FDL Nyatura zabaga hano hakurya. Hano rero babaga Nyatura. None ahantu Barundi babaga se, ko twumva ko nino haba ya se Abarundi bagiye baza nyuma bakaza kwivanga na leta bakajya mu mirwano, Abarundi nabo bari bicanze cyangwa hari ahandi hantu babaga hano? Abarundi babaga hari hejuru mu gicu, hari munara. Babonye Nturo yatwitse umusore twigaruriye Nturo nyirizina ku munsi yatugeze ishangi. Twaba batwize tuhara mu nkambi hariya munsi yo mu gicwa. None inka twari kumwe nazo mwazirunganye tuzirongoye, ntabwo byari byoroshye. None ngubu umeze neza nta kibazo? Ngubu ni neza nta kibazo. Nase ngubu wabwira abandi bantu batarahagera nyine nkatwe wababwira iki? Nashishikariza gutahuka mwese. Hano rwose mugira stress? Ntazo. Hano hararwara umutwe ngo utegereje cyane ngo umutwe wakuriye. Oya.